Yeah, mama, way. Hey. Mba. Ubunda ke mfungure rero. Nitonze nawe nikanga nacho nikanga. Mama. Ma. Mwana wanje. Ruku. Mama. Ruku. Mama. Karame mwana wa. Kundo. Mute. Kuvuga buhuru umfasiyeski tunarige ndakibonye numva urushya ndakibonye rwose numva umujinyu uranyishe ke ngo ivoka yimbwa imanuka ihiye ndagi oya ngize ibyago narinzi ko cyapfuye mwagije rwo nyihariya muri ruhurura mfase mana tuza ubu rero ngewe ndagiye mu rugo ngira ngo ujye kwicagurira utwenda hakiri kare yego reka mfite yagiraga imyenda oya mama oya umva ndagushyira hanze umva oya ntabwo nabyemera umva ntabwo nabyemera urashyira hanze iki mpano umva rero kumbwira ngo urashyira hanze nukumbwiye mura ndakwanika ubu se umuntu utinyuka ko yamara gufata imfunguzo akajya kutwiba urumva ibi nabiceceka abantu bagomba kubimenya kuri umujura muri no karitsiye Ayi wowe akagace bagomba kuba kuri umujura Mura nuko mbwiye ndagushyira hanze urashyira hanze ngo ndi umujura umva tuza duturane mwana wa ndamena amabanga ndayamena hasi ndasobanura uburyo wishe nyina wa Rufaro umva ndakwinyiye mama acyafata ahubwo Mama mbabarira ndukwinjiza mbabarira umva uramutse ubitubyije kuri abantu batuye muri agace n'abasebye turi ibisa byahuye uri umwicanyi ndi umujura ayiwewe reka ntuze ariko ni gusaga ayiwewe tuza duturane mwana wa tuza duturane ahubwo gira vuba hatagira ababidusangamo tukaba twishyize ku gasozi nawe ari twe uzi nopfu ubwo tubaye inopfu wera umva basi uri ikibazo ngo upfukamye sibyo babara afata ino myenda sibyo ujye uri bumeye umutesi oya nawe bisubize bijyane nawe umva oya bijyane nda ndajyane imfunguzo nawe bijyane ibuka ko ndi umuhungu wa imfura mama babara rwose rya none mana we banda kwinjira enda ahubwo tugire tuva mama oya numfata izi mfunguzo nawe bijyane n'iby'umugore wawe nawe akira ibanga n'iryanjye nawe mwana wanjye akira imfunguzo z'urugo rwawe umva mama umva unsaba icyo ushaka cyose umva unsaba icyo usaba icyo ushaka cyose ibintu bimene mutose ndakwinjiza mpabare nimugezeho yego rwose mbabanda kwinjiza izo mfunguzo nyimukingura umva uzayimushyira enda yatikira ifunguzo ariko uzayijyana mama uzayijyana ngo dutuze tuvuge buhoro tuve ku gasozi k'urugo urushye ninjire mu rugo vuba ngaho ugenda urakoze cyane makeza rero reka ngusaba ikintu kimwe ubundi amafaranga yashiranye nta kintu ndi ubungubu najya gusaba ikintu kimwe mwashakiye amafaranga y'inzu hariya byibuza ko nabona uko nondora umurwayi wanjye nta kibazo turagerageza ese amakuru ya papa keza ko ntamuherutse papa keza rwose nanjye ntabwo njya amarengereye niyo mpamvu ubona n'ibibazo bya ndenze ubona tugeze kuri iki gihe ntarakwishyura amafaranga y'inzu ariko nyine ntakundi buri mpano irashinzira mbese niba usanga ujya muri kwa kuri telefone ntibuze reka da telefone ye nayo yayikuye ndamuhamagara wapi ntabwo nzi amarengero rwose yagiye kuva cyagiye sena nibyo uzi sinagiye ntabwo narinzi kuko nahoraga ndi mu bintu byinshi ibyo sinarimbize ni ukuri ndetse niko byagenze koko niko byagenze ni ukuri amafaranga yo guhaha se amafaranga yo guhaha shaki nta mafaranga afite ahubwo se ko numva se papa keza nyine ntawe uhari sinumva se ayo usigaye ujya kuba umugabo w'abagore babiri ese ubundi usi n'iki gihe ukaze se bise kandi ni ibyo utangiye wowe nta faranga mfite menshi kirugende ukoresha 500 wikopeshe
ugerageze ushakisha pakeza n'ishyo afanga inzu ariko agataho ngaho nyine nanye ndumugabo nyine rwose nakwiyamye pe urumva unda kwiyamye nunyetanye n'abo bakobwa cyangwa izindi zabaga hano mu gipangu ngiye nanukanye nawe nubwo ubona umugabo wanjye yagiye akansika ntabwo ngiye ndindaye ntabwo uzafata uko wibona ukora reka twumvikane sibyo reka tubane nk'abavandimwe rwose reka nkubwire mura nakubwiye ko nkuzi ndakuzi bihagije urumva ntumfate nk'abakobwa rero cyangwa izindi zabaga hano mu gipangu ntabwo ngewe nuko umugabo wanjye yagiye ntabwo meze nk'aba bakobwa urabizi ko nkuzi neza nshuti yanjye urabizi ko nkuzi kandi nakugira ibanga rikomeye ibyo kuri telefone n'uwo mukobwa byose ndabizi none se kamumakeka nkubaze nimba pakezi twatubanye neza utigeza yuko nge nabona ugize ikibazo se kuba ntagira ikibazo ukandwanaho ni nk'uko warwana ku muvandimwe wari wose ndaka uri mu biki ubwo ngubwo nakubwiye ko nkuzi bihagije uburaya bwawe ndakuzi uko utenda kuzi tubana muri iki gipangu ariko nkuzi nubwo nakugira ibanga ibyo kuri telefoni byose ndabizi ibyo abakobwa mwirwa ibyo mukora byose ndabizi ibyo abantu bakobwa uburaya bwose ndabuzi mbabarira mbabarira mva kubunzi bivuze yuko nakuba hafi kandi mbe nakwitaho mu gihe pakizi adahari ntabwo wagiye umenya ubwenge nawe mura njyewe urashaka umbone mu iki gipangu oya nawe urushye oya urashaka umbone nkwiyereke noneho nangire ibanga nakubikiye ndimene amabanga yose mfite yawe nyamena we nyereka nyine nk'umuntu ukuze akurikije kumi na mabanga mura ndakuzi neza wa mugabo nubwo nakugiriye ibanga njye ntabwo ndi umugore w'amagambo ntabwo ndi umugore w'amagambo nakugira ibanga ku mugore wawe urabisikana inshuti yawe akora ibyinshi atazi kuri wowe ibyo kuri telefoni byose ndabizi hasi hejuru na kimwe ntazi ubu tubuzi bwawe na pasiteri bya bindi bikora nkarabura buri kimwe cyose nari nkizi ariko ndaceceka navuga njye nikundira amahoro niba ushaka rero kunzana umbwire nshopeke mu gipangu bishya noneho mbara ibyo ngibyo ibintu byose ntibiduteranye ndakwinginze ariko uzagira ibanga sibyo nzagira ibanga ariko nizere ko utazongera kusunutswa umwoza izo ntoki zawe n'ibindi byose mbona utangiye ibyo ntabwo byaduteranye gusa nanjye nyine niganiraga nyine kandi sinzi ko byawe nakurakaza rwose oya gute se bitandakaza nakurega njyewe ndu mura unteye umujinya gusa urambabaje kuba watekereza inshuti y'umugore wawe magara kuza utangiye nanjye kunyikoresha rero twumvikane ushaka no gukomeza ubwo nyine nukomeze nanjye mfite icyo nzakomeza mbese ko uragiye se koko ndakwiyamye amakuru umva igituye ngo wamagara rero uruzi neza ko umuntu ushaka mutese yagarutse yavuye kwa muganga yaraje nyine umva ngo usaba akantu kamwe wakabyaraho si byo gusa ndakwinginze ugabanye amatelefoni yawe uzi ko nijoro umuhamagara yarangiye kumfata none ariko se ubundi kumara iki mu cyaro ndabyumva ufite ibibazo ariko si ibyo ngibyo byatuma uguma mu cyaro aya yavuze mu kazi yarakize nyine yarakize ariko nyine intambara nyine n'intambara ariko nawe rwose ndakwinginze ibyo kumuhamagara buri kanya rwose umva nkubwire uko uzabigenza wowe ubanza umbipe sibyo noneho njye nanjye mpite ngusubiza akabipe umenye ko nta kibazo muri kumuhamagara
None suza zajyare. Ah, umva nta kandi. Ukwezi ni kwishimo kamana, ukwezi ni kwishimo. Hey. Okay. Sawa. Ngiye kaze ngo nyagushakire. Ikaze nyagushakire. Urikumva? Tangira utegure mu cyumwe gitahuzaza. Okay, sawa. Hey, duba mamagaye. Duba ari kumwe. Ari kumwe mamagara. Reka njye mamagara. Ndaza kongera kukuvugisha ndaza kongera sibyo si kuri nimero ndaza kongera witi giko ni byiza ego mana yange niko amakuru ya mucuti wawe se mukazana wange bibeze bite mucuti nawe makuru ye ee haze mugeze umwaje mureka menshi ko ubu aha ngaha niwe harimo metero zirimo ibirometero binga ku byo utabasha kuhagera ubu urambaza amakuru umukazana wawe koko nasoni wone no kuza kumureba nago twituye umwuzukuru njye mumva na message umva umbabarire umbabarire uwakuru nyu mubwira ko naha hererererere urugo rw'umuhungu wange rwara kurengeshejwe rurabarengeshwa Niko ushatse kumbwira iriminuye se ngo biramfataho ngewe urugo rw'umwana wange rurabarengeshejwe murarengwa murarengwa dore uko usigaye nawe umaze kujya witwara utya nka umukecu wobundi bagusanze muri hefu namutsi numwe kuva nagera muri karitsi ndakumva uvuga ijambo ryiza nana rimwe ndakumva uvugana neza ufite umutima mwiza Uziko wagira ngo hari nk'ahantu bagiye bakakubumbira akakuzana urumwe ku isi wenyine utaye kwawe umwana wawe arinda ntunga umwana wawe ntunze heko Eko ye birabivyuya ntibiba maraso aho mutesi nazashinduka rusohoka mukarwinjira dore aho nibereye Mukecu nakubwiye ngo umuntu wakunumye umubwire ko ntahari sibyo Umubwira ko nahari nge nago ngira amagambo menshi singira ibigambo nk'ibyo ugira nako nasha guhangana nawe kuko manganye nawe rwose umukecu mbabarira pe mbabarira umukazana wawe metro zinge kugira ngo mugire koko ko mugira ngo mutara amagambo ejo uzasuka ibigambo bingana nk'iki genda wankotsa we eh inkotsa uri muri vuga cyangwa inkotsa ni wo kungura Ni wawe inkotsa nubiswazi kungu ni wawe ukungura umukecu yabaye kiro ryiga migani muri karitsiye hose agasozi kose karakuze ariko umukecu rukoko watuje ukaba umuntu muzima kera twaje dufata abakecu rumwe tukabagisha inama ubu nkawe nakwishaza nka ngugira inama yiye uretse kumvuvuta aho ukavuga wagirana ikivumvu umukecu ni nyina wa nyoko reka ye uragapfuta abaye mama wawe ne kuguza yewe mura mwana wa Wararushe